kirazira kikaziririza kuvuga ngo Imana irambwiye mu byukuruzi ngo nagatwiko wapangiye ahantu ngo wemeze abantu kirazira hari ibintu bizira bikaziririza noneho binakomeye cyane ibi byo nanabivuga mfite umujinya oya se ntugire cyane oya naringiye kurakara ya wira akagarukira hagati hari ibintu kuvuga ngo Imana iranyeretse ngo umuntu agiye gupfa atari bupfa pasta Claude ngagiye gupfa muri iyi minsi ndiko nyishaka yavuze ejo bundi ngo pasta Claude agiye gupfa muri iyi minsi Imana niko ivuze ngo mubyitegure mutangire gusaka amafaranga y'isano nk'uburugero nibishaka impamvu ubona ndibo kuvuga ngo Theogene nibishaka uri yawe tuzagera nayo wowe nawe se no muri libu jewe niyongera gukora ibintu nkabiri tuzamwandikira cyandiko nk'amatorero kandi kimujyane muri iri anarije yaguhanurira umva reka nkubwire biriya yahanuye ngo mbonye abageni batatu ngo gasave muri ADPR urumva uwifuriza utu muntu gupfa uhanura utu buhanuzi buganisha umuntu mu gupfa hanyuma ikindi kiriya yahanuye ngo mbonye nyabugogo igiye kuba inkambi y'impunzi inkambi y'impunzi ngo abanyarwanda bahunga basubira mu byaro ibyo nibyo mpfa na Theogene uri mu bamwe mu bagabo bagaragara neza navuga ko bahamye ijambo ry'Imana mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bugaragarira amaso niko bimeze natangiye kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kuva muri 95 no kugeza uyu munsi mvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu abanyoboye umuryango wivuga butumwa witwa Successful Christian Ministries urimo amatorero arenze 5 mu gihugu cy'u Rwanda nkaba nkorera ibiganiro kuri TV 10 Radio Flash ndetse no kuyandi maradi yatandukanye byose ibyo biganiro nkora byitwa kundi igihugu kandi ugisengere ya Imana irimira kora imirimo Apotre ndabizi ntimukunda kuvuga ku bantu ariko uyu munsi maranyemera muze kuvuga ku bantu kuko abanyarwanda bashaka kumenya ukuri no kuva ku mubyeyi cyangwa se ku mushumba mukuru turahera kuri Pasteur Juste ndakeka ibyago byamuhaye gakora impanuka mwabibonye ntago mbizi cyapose ntago mbizi ariko Pasteur Juste nta groupe mugira muhuriramo ariko ibyo nigeze kubitangaza ndavuga ngo icyitwa urusengero n'icyitwa umupastor abarizwa muri Ambrera agomba kuba abarizwa muri Ambrera akongera akabarizwa muri Forum akongera akabarizwa muri RGB buri ya RGB ni inshingano zayo kumenya buri mupasteri wese no kumenya buri kumenya buri mupasteri wese no kumenya buri rusengero rwose so uwo pasteri registro yakoze impanuka nyuma yo gukora impanuka ariko njye ntabwo nyizi yego akoze impanuka njye naramwisuriye n'abandi batandukanye baramusuye nk'abitwa ba Ezekiel ba Pastor Claude baramuvugishije n'abandi ba pasteri batandukanye akimara gukora aksida iyo mpanuka yakoze yivugiye ko ngari impanuka y'indogano ihanure n'abahanuzi barenga barindwi ayishyira kuri Pastor Mutesi ngo kari ushobora kuba waramuroze akajya mu bapfumu ngo afatanyije n'umuhanuzi nibishaka Theogene nkibaza nti ibibazo bine icya mbere ese abapasteri koko baba bajya mu bapfumu kugira ngo baroganye hagati yabo ahubwo reka manze nkubaze ikibazo impanuka yo yarabaye yarabaye ubu ngubu rwose ameze nabi warayibonye naramwiboneye ujyayo ureba impanuka yabaye afite ibikomere byinshi nsanga mu maso amaboko yangiritse
ahantu henshi mu maso no ku maboko rero wowe witwa Pionika yego w'urugendo TV nzi kutajyubesha kandi amakuru yawe arizewe icyo reka tukiveho uhereye uyu munsi umuntu uzambaza iyo mpanuka nzavuga ko yabaye impamvu je nabishidikanyijeho nuko muri iyi minsi harimo abantu batekera abantu imitwe kubera impamvu zabo bwite wenda urugero afite umwenda muri bank akeneye amafaranga runaka akavuga ngo hari n'umuntu jewe niyiziye we wavuze ngo ndagenda moti nkubite hasi asezana n'umumotari kugira ngo motigwe agira akantu kagakomere gato noneho hari ibintu byinshi birimo gutukisha itorero birimo gukubita hasi ubutumwa bwiza twavuze birimo kumwaza abapastoro birimo gukoza isoni abakozi b'Imana batandukanye muri iki gihugu cy'u Rwanda kandi mu by'ukuri bafite ubuhamya bafite ibyo bakoze ibintu byinshi ariko noneho ugasanga niba umuntu avuze ngo ni pastoro babishize kwa ujumura ku bantu bose ngo nibyo rero jistewe nta numero ye ntunze ntabwo duturanye ntabwo dusengera mu rusengero rumwe muramburera mbamo si yabamo muri forum mbamo si yabamo urusengero rwanjye uko rwitwa siko urwe rwitwa ariko apotre nta guciye mu ijambo gato nubwo nari namaze kurigeramo aho nshura kwibaza ikibazo kivuga giti kuki mvuze ko jiste yakoze impanuka ijambo riguturutse mu kanwa rya mbere rigatarizamo ko hari abateka mutwe kwiyanda aho ndahaduse yewe mfite uburakari bwinshi buterwa n'iki rero mfite uburakari bwinshi twavuze ubutumwa igihe kinini ariko ubu butumwa burimo buricwa n'abantu biyita abapastoro atari bo biyita abahanuzi atari bo harimo na juste Zista ahubwo we ntumumbaze ubundi jewe umuntu hano ku mbuga nshaka kugira ngo tuzajyanemo ni umuntu witwa Theogene Nibishaka uri ubuhanuzi yahanuye kandi mu by'ukuri abantu baramuyoboka isi yose ubundi reka nkubwire Pionika yego wowe ubanze idini ryawe uri umukatolike yego ni wendiwe koko nigeze kumva abantu bavuga ngo Pionika w'urugendo TV ngo ni umukatolike jewe rero ndi umurokore wavutse ubwa kabiri reka rero nsobanure n'abantu barimo kutureba n'abayobozi bacu babimenye ni ukuvuga ibyaha bibaho n'ibibi bikabaho ni nacyo amategeko aberaho y'igihugu kugorora uwakoze nabi kumwunga n'ibindi ariko ikintu ndimo gupfa n'aba bahanuzi bita bahanuzi atari bo barica ubuhanuzi nyakuri barica abahanuzi nyakuri kandi twe twaragenzuye dusanga ari agatwiko bakorera kuri YouTube ngo abantu babemere nibabamara kubemera noneho banga baba pasiteri bakuru bagiye mu murimo w'Imana igihe kinini harimo bamwebwe nk'ubu ngubu urugero hari ikintu cyambabaje kandi buzaca umunsi umwe nagaragaje ayo mavuna amazina y'uwo muntu kuko namaze kuyamenya wowe kimbwira reka jyewe nyikubwira ngiye no kukibwira abantu batureba ni umuntu umwe mu by'ukuri wiyise umukozi w'Imana izina rye singiye kurivuga arangije akundana n'umukobwa umukobwa uyu nguyu yabaga muri Canada amaze gukundana n'uyu mukobwa twaribonaniye umukobwa araza barasezerana bamaze gusezerana kumba umusore yashakaga imitungo y'uwo mukobwa hari umukozi w'Imana arangije aramureka divorce ubu ngubu ngire ngo irimo cyangwa yarabaye ariko umukobwa yaramwimariye mu mutima we wose imitungo ye yose ibintu bye byose hari ibintu mu by'ukuri bikorwa ariko bigakorerwa mu ishusho y'iyobokamana noneho abantu bamara kubibona umuntu yabona ngo Theogene niwe waturutsemo amagambo ngo mubenure mwana ngo musature musature mwase ubundi se niribuyu nibuye ritameneka abantu noneho bakagwa cyane bakavuga ngo mwumve baba hanuzi bo mu gihugu cy'u Rwanda ariko mu by'ukuri iki gihugu cy'u Rwanda dufite ubudasa bwacyo bw'umuyobozi mwiza utubwira kwihesha agaciro
umuyobozi mwiza ugerageza kutubwira ngo tugire indangagaciro ziranga abanyarwanda natwe ubwacu nk'amatorero hari standard ihari hari amashuri ahari hari ya kuri New Life hari ishuri ryitwa Act ryigisha Bibiliya hari amashuri atandukanye muri Assemble hirya no hino hari ibigo bidushinzwe aha noneho iyo haje umuhanuzi uri chip hari ibintu hari ikintu cyitwa big n'ikintu cyitwa biggest na big ngire ngo hari big bigger and biggest aha n'ukuvuga hari abantu batari na big noneho bakaba bakoze isoni ibi bintu none abantu bose bakavuga ngo pasteur runaka mu byukuri ntabwo ari byo urakoze gukomoza kuri uwo muntu uwo Justin cyangwa se pasteur cyangwa ubwo uvuga uti nge sinshaka kugera kumwumva we yavuze ko uwo nguwe ni bishaka Theogene ngo wita umuhanuzi uravuze byo kubendura no gusatura no kwasaguza ngo yagiye mu bapfumu akamurogesha kubera ko ngo yari yaravuze ariko uzi ko ibyo ngibyo umbwira ubwo bigize icyaha Justin niba yarabikoreye kuri YouTube ni ku rugendo yamara kubikorera kuri iki kinyamakuru nicayeho cyitwa urugendo akaturize na ngo Mutesi cyangwa Theogene ngo barandogesheje nkora impanuka ibyo bigize icyaha ibyo bigize icyaha icyaha kibigize ntabwo ushobora gufata umumama wiyubashe nka Pastor Mutesi abantu bizereramo noneho umugira umurozi cyangwa ujya mu barozi kugira ngo rero uretse impanuka yanafungwa uya bamureze ari Theogene amureze ari Mutesi amureze mu byukuri uhamye utu muntu amarozi mu ruhame erega hari ikintu ushobora gukorera umuntu utamukubise isasu ntumukubise ntumugize ngo umushireho urugomo ntukoze iki ariko ugasanga umushizeho urugomo umushizeho damage mu bantu abantu bari bazi Mutesi Pastor Mutesi bakavuga ngo Pastor Mutesi noneho uretse n'ibindi numurozi Theogene ngo noneho Theogene numurozi Pastor Mutesi bundi yarogate ko mbona wa muganda sa neza oya buriya mudamu uriya mudamu Pastor Mutesi ikintu nshaka kugira ngo mvuge uretse ibyamugwiriye biriya by'ubu fiance bwe na Rusagara ariko ubusanzwe Pastor Mutesi ni umudamu ugerageza kuba akorera Imana arwana n'ubuzima bwe bwite agerageza kugira ngo abeho nk'uko natwe tubaho cyangwa nk'uko natwe twabaho ni umudamu rero navuga ngo jyewe nka Pastor Saturday Ntambara Innocent Apotre ndahamya kuri ya mudamu atari umurozi nta nubwo yabijyamo uwabimwitiriye wese nabibazwe aba ndimo ndanatekereza ikintu twakora cyane ndimo ndatekereza ikintu dushobora gukora kugira ngo tugarure isura ya Pastor Mutesi mu bakunzi be ariko naramuhamagaye ambwira ko ari hanze aho yagarukiye ntabwo yabimbwiye muni nagombaga gufata abapasitoro abamubona ko wenda baba mu maforamu na zamburera n'iki noneho twarangiza tukishyira hamwe tukamubakinga mu itangazamakuru Pastor Claude se ubashije kumuvugisha kugira ngo wumve niba iyo ngingo yakumvikanayo ariko rero reka mbabwire iki kintu narakibabwiye n'ubu ku itangazamakuru ngiye kukivuga Pastor Claude hari ibyo amfasha cyangwa afasha sinavuga ngo afasha igihugu cyangwa afasha iki ariko hari ibintu avumbura hano kuri YouTube akanabishyira naho bigomba kujya akavuga mwitondere uriya muntu ibi bintu bimeze uku nuko nk'ubu rugero jye waho nanamwemereye cyane niwe watuzaniye audio y'uwoni y'ibishaka yitwa ngo mubenure niwe wayizanye ibyo rero twarabimushimiye ubu rero abantu bajye bamenya ngo niba bakora ibintu bitari byo Claude nabizana hano ku mihanda bajye banemera
kumenya uburyo bari bubi defending Claude ni nawe wazanye impapuro zo kwa Pastor Mutesi na Rusagara za gatanya ni wuza habikura rero Pastor Claude ntabwo najya hano ngo muvuge kimwe nuri ya witwa nibishaka Théogène icyo namuvugira ni kimwe ntabwo yaba umurozi ako yabo ibinyoma icyo namubujije naramubwiye ngo ikorera ibindi byose nkuko ubishaka ariko ntiwongera ntiturabonana nta nomero ye ngira ariko naramubwiye kirazira kikaziririza kuvuga ngo Imana irambwiye mu byukuru zingo nagatwiko wapangiye ahantu ngo wemeze abantu none ikindi kiziririza Pionika nawe w'urugendo TV namwe bari kuri N kuva deka mbanze mbabwire kintu kizira kirazira hari ibintu bizira bikaziririza noneho binakomeye cyane ibi byo nanabivuga mfite umujinya oya se ntugire cyane oya naringiye kurakara ya wirakagarukira hagati hari ibintu kuvuga ngo Imana iranyeretse ngo umuntu agiye gupfa atari bupfa Pastor Claude ngagiye gupfa muri iyi minsi ndiko nibishaka yavuze ejo bundi ngo Pastor Claude agiye gupfa muri iyi minsi Imana niko ivuze ngo mubyitegure mutanye mushaka amafaranga y'isano nk'ubu rugero nibishaka impamvu ubona ndimo kuvuga ngo Théogène nibishaka uriya we tuzagera nayo wowe nawe se no muri libu jewe niyongera gukora ibintu nkabiri tuzamwandikira icyandiko nk'amatorero kandi kimujyane muri ri anarije yaguhanurira umva reka nkubwire biriya yahanuye ngo mbonye abageni batatu ngo gasave muri ADPR urumva uwifuriza utu muntu gupfa uhanura utu buhanuzi buganisha umuntu mu gupfa hanyuma ikindi kiriya yahanuye ngo mbonye nyabugogo igiye kuba inkambi y'impunzi inkambi y'impunzi ngo abanyarwanda bahunga basubira mu byaro ibyo nibyo mpfa na Théogène naho ibyo kuvuga ngo yasambanye yibye yabenuye yakoze ibiki n'ubuzima bwe busanzwe akomeza yibenure nta kibazo ubuse jyewe nshinzwe kumenya abasambana n'abanywa inzoga n'abatazinywa ariko noneho hari ikintu umuntu atagomba kuvuga ashiramo Imana ngo Imana irambwiye ngo ri ngo zerewo ngo neto newo prastamur n'ibindi ngo Imana irambwiye ngo nyabugogo igiye kuba impu inkambi y'impunzi abanyarwanda bahunga basubira mu byaro wari wabona ambasade ba mu cyaro ku isi yose wari wabona ambasade iba mu cyaro none se icyo gihe ubuvuga ngo byose bikorwa by'umujyi byose byimukiye mu cyaro rero abantu ibyo bakora byose ndashaka kubwira abahanuzi abari bo bose uranyumva neza Pionika mbahaye icyo bita gasopo abo bigira abahanuzi kuvuga ikintu ngo Imana irantumye ariko ari agatwiko uranyumva neza jewe ni nacyo kibazo mfite aba ba bishop bo muri uyu murwa aba ba bishop bo muri iki gihugu bakomeye kuki batavayo ngo bamagane ibi bintu uko byabakoraho ko leta yigiye gufata ibyemezo itabifatira uyu cyangwa uriya ibifatira ibyemezo bifatira abo bose muri rusange n'amadini muri rusange muri make n'amadini muri rusange bagiye baza bakihakana babana bagiye baza bakihakana aba bantu bagakoresha za Prince Conference bakihakana aba bantu bakora ibibi ko bidakwiriye ikindi cya kabiri abantu batazajya bakinisha iki cyo noneho reka nkivugemo buhoro ngiye kukivugamo gake biri impamvu nabivugaga cyane mwivuga butumwa yo tubwiriza cyane niyo mikoro utampaye mikoro aho mbwiririza ntabwo isoko riba ryaremye Ryaremuye. None iki ngiye kukivuga buhoro. Abantu bajye barekeraho gutanga ingero ahanini mu byo bakora ashiramo izina Perezida w'igihugu. Izina Perezida w'igihugu njya mbibona mu bakora tamuneri
agafata ifoto ya perezida akayishyiraho ibiki ibiki ari ku izina perezida riraremereye uriya yitwa umukuru w'igihugu nubona pionika nubona ko ndi munini niyi ndi hari ndayibona rwose niyo matuza perezida nicaranye na wahanga ahanga inda yanjye yagabanuka nakwizinga uriya ni umukuru w'igihugu ibintu byose ubona ama etage amazu igisirikare abakomeye aboroheje bari munsi ye nabwo ni ukuvuga ngo nk'uko bakubwira ngo imana nta wigereranya nayo na perezida nta wigereranya nawe hari umuntu ukomeye hari hejuru yabo mubona ngo abagaba b'ingabo abagaba ba polisi uriya ni umukuru w'igihugu umugaba mukuru w'iki w'ingabo w'ikirenga ni ukuvuga ni umuntu uhambaye ni umuntu ukomeye abantu rero baba YouTube gye bizambabaza cyane abantu bamwe amategeko bagonga bagafungwa kubera kutamenya ari ubujiji atabikoranye ngo umutima mubi ariko itegeko nicyo ribereyeho rikamugonga ikindi gikorwa batagomba gukinana nacyo ntibakaje bakinana nicyo bita ibendera ry'igihugu riya ntirikinishwa twese nimwo twibumbiye ikindi cya kabiri batagomba gukinisha ni ugukinisha ngo yakinishije umwambaro wa gisirikare uri ubukomeye cyane umwambaro wa gisirikare cyangwa gipolisi cyangwa daso hari ibintu bidakinishwa nabyo rero potere wenda wavuze ko uwo yusitiri tuva no kutunamuvaho wenda ngo utari unabizi utakiri no kubimenya uwitwa karosi nawe ni umukozi w'imana yaravuze ngo ni pranke juste yakoze nkibaza uri umubyeyi umuntu mukuru umuntu ashobora gukora pranke yo kwikoresha impanuka ku buryo yagira ibisebe mu maso n'amaboko yose akangirika iyo pranke ibaho urumva juste ntago muzi karosi abo bose tuziranye gutya kuri iyi mihanda ntawe ndasangira nawe byimitse ntawe uransura iwanjye mu rugo ntawe ndasura iwe mu rugo n'abantu duhuzwa na za YouTube kiragira kiti umuntu ashobora gukora impanuka ku bushake bwe kugeza aho yangirika ibya juste byo wenda nakumva ibya karosi ariko ibya juste ntubimbaze gusa nemeye wowe urumva nemeye wowe kubera ko mu by'ukuri umbwiye ngo wagezeyo ubona n'ibikomere yego urumva nibyo nemeye nyibwire rero ko dore ko twigere muri amerika ngiye kuba mbona mu pasiteri afashe ubugabo bwo mu kirisito arabukandagwe nk'urukandagura amapera n'ibinyomoro nawe rero musigaye mutwika niko warigenza aza gusengera iwanje kwibatirizwa ugatangira ugafata ubugabo bwanjye ukabukandagura hariya harya ni pasiteri pasa saviye aha yaracitswe nanjye nacikwa ariko nababarirwe nanjye nsabye imbabazi kubwe kuko ni uwacu pasa saviye afite imirimo yakoze myiza mu ivugabutumwa areka kurya areka kunywa akodesha urusengero agura ibibanza by'urusengero muzi nk'umuntu wagerageje gukorera imana kuva kera no gutakaza ibintu bye akorera imana ariko kiriya kintu cyo kuvuga ngo ageze ugaseseka amaboko ye mu bugabo akorakora ibyo bikorwa n'umuganga mu bitaro mu ruhame ntago bikorwa ntabwo namushyigikira ngo mbijye inyuma ngo nibyo ntabwo mbishyigikiye pasa saviye turakundana urabizi ariko aha ntabwo ngushyigikiye muri byo usibye ko ntavuga ngo ave mu ivugabutumwa nakantu azakosora baravuga ngo eleri etime cyangwa se erare umanu mesite ubaho umuntu aribeshya wese yaribeshe niba ari umwuka wari wamanutse niba ari ibice aho yaribeshe ntabwo mbishyigikiye rwose ahubwo reka ntange
isomo ku bantu bose batari nawe nabandi bose nabandi benshi bose reka mbabwire ngo kirazira kubusengera umuntu kamufata mu bugabo bwe cyangwa mu bugore kirazira kuburu mu pasitoro ugafata umudamu mu myanya ye yibanga ngura musengera kubera yuko hari ibintu mu byukuri ufa deka nawe nkubaze pionika nabandi baraha batange comment mu byukuri urugero tuvuge nka nkuyu nguyu uyu wundi w'umusore wo ku rugendo mutange urugero yitwa Kwizera afite fiance we umukobwa urangije kaminuza cyangwa utarayisoza hanyuma uwo mukobwa Kwizera afite barateganya kujya mu rukiko cyangwa bagiyeyo hanyuma uwo Kwizera uwo mukobwa arateganya gufata inkwano cyangwa ifata rembo rya miliyoni ebyiri ngo ajye mu muryango none haraje kwa pasiteri intambara je urahanga ambonye mfata wa mukobwa kwibera umva Kwizera bureba hano urugendo TV reba ngufatiye umukobwa kwibe ah nawe bire mufatiye umukobwa kuki nje na gutega dusohora kwibere noneho sinibyo gusa atangiye kubona ndaseseka intoki mu myanya y'iki yibanga ubwo bukububwishe yutabwishe ubuteje igikomere rero reka nsabe none hakamvuge buhoro ndebe ko byakumvikana nange ndatega amatwi abiri nsabye muri rusange abakozi b'Imana bagenzi banje basengera bafasha abantu mu myanya yibanga harya ubwo ni ukuvuga ntago turi butandukanye ibitsina yego tureka tuvuge imyanya y'ibanga babimenye yego ntago byemewe yego umuntu ashobora kukongera akakubwira ngo mfite ikibazo aha ariko wiza ngufate aho muri ntago nibyo bidutukisha ubundi butumwa wenda nanasoza ubundi butumwa nshaka gusiga bakozi b'Imana bakiri bato bari munsi y'imyaka yanje nkamwe bakwizera w'urugendo TV kuko nawe ni umukozi w'Imana niko bambwiye akijijwe nawe cyane reka nsabe bose abakozi b'Imana batandukanye bakora ibintu bigerageza kubaka ejo hazaza mu ivugabutumwa kugira ngo tureke guseba hanyuma za YouTube nazo muri rusange hari ibintu zitari bukore nazo nubwo yego zikora ariko abantu bazazijyana mu nkiko ntabwo ushobora kuvuga ngo uraje hano ngo urashaka gatwiko nguzanye pionika umugore yashatse wa mbere umwana yabyaye cyangwa iki ari umusoro uraha ngaha ukiri under 25 ari munsi y'imyaka 25 none wowe uraje umwikira isoko ku karubanda niba hari ibyazi ako ibyuzi kuri we cyangwa undi nkawe ako gatwiko gakore mu bundi buryo byabyararangiye reka kumva ko uje kubera uri YouTube urashaka kuko YouTube narababwiye YouTube zifite akamaro YouTube zifite abana benshi zirimo kwigisha umwana aragenda agasohora indirimbo imwe yayigira nk'urugero nabaha uwitwa Israel Mbonyi asohora indirimbo imwe ikagera muri miliyoni y'abantu icyo gihe cyano yiri monetize iyo cyani iramwishura ayo mafaranga bari menshi uranyumva neza reba uyu nguyu w'isimbi witwa ntuza harya yitwa nde sabe yamuhinduriye ubuzima cyano niba ariye niba atariye ariko nuko anyuraho mu modoka aha urumva rero amacano atandukanye afite icyo akora rero ntabwo navuga ngo za YouTube ziya ngo leta ifate icyemezo cyo gufunga YouTube kuko leta mu nshingano zayo harimo gukiza abasore harimo gukiza abamama harimo kuzamura abantu bose muri rusange bagacira bakamera neza uranyumva neza ntabwo rero nabwira ngo nk'umusesenguzi w'inararibonye mu myaka mfite ngo mbwire ngo leta agende ufunge za YouTube ariko bazajya bajogora
nuza uri sata dukavugira ikintu kibi kuri YouTube bazakujogora, nuza uri YouTube ugakora ikintu kidakwiriye YouTube yawe bazayijogora muzindi, uje hariya Kimihurura kuri Libu uburane banaguhe n'igipapuro ko YouTube yawe itemerewe gukora. Nibaza nti wowe witegereje ra video y'ura mpasteri ubona ari nk'iye mpamvu yamuteye kuba yafata burabugabo bwuriya mu Kristo piyo ni karero ikibi gitabwa iwabo piyo ni karero reka nkubwire ni insenya Pastor Xavier ndaba ngiye kwisenya ndaba ngiye kufasha cyane ko ndakaza ko no gufasha ndaba nisenya Pastor Xavier ndaba nishenya nakubwiye haraba ariko wambajije Théogène Pastor Xavier Pastor Xavier mwihorere mbaza kuri Théogène cyangwa umbaze kuri Noé ubuhanuzi mu Rwanda uri kubona ute nyuma y'ubuhanuzi twabonye ubwa mbere nje nava natangiye kubamenya haza uyitweze ko yaravuga ku bigo bya Yago ahita haza ibintu bishaka avuga birabintu byose twumvise ariko Ezekiel twaraganirije Ezekiel yaraje turaganira nk'abantu bakuru mufasha kumuha umurongo kandi Ezekiel yarawumvije Ezekiel hari ibintu yitandukanyije nabyo Paulo yaravuze muri Bibiliya ngo nkiri umwana nakoraga nk'umwana nkuze nkora nk'umuntu mukuru. Ibi bintu rero by'ubuhanuzi nta nubwo bazi intera biriho ariko ndagira ngo mbabwire ngo biri mu ntera ikomeye cyane biri mu ntera ikomeye batagomba gukinisha niba barumvishije ijambo ry'umukuru w'igihugu cyacu bakabaye bitonda. Umukuru w'igihugu yaravuze ngo umuntu yaje aramubwira ngo aje kumubwira icy'Imana yakoze iki yamubwiye arangije aravuga ngo ariko mbere yuko iyo mana ibwira wowe ngo uzumbwire kuki tabwiye je ushinzwe abaturage bayo bose ngo imbwire. Icyo rero gifite icyo kivuze ku bantu bashobora kuza bavuga ibyo badahagazeho mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Abantu mbibutse ngo ijambo ry'umukuru w'igihugu burya riraremera gusumba itegeko warubize gusumba itegeko ijambo ry'umukuru w'igihugu dirakomeye abantu bajye babimenya iyo yavugiye ahantu ijambo iryari ryo ryose hari abashinzwe kurishira mu bikorwa batagabanyijeho batanongereyeho cyane uranyumva neza ahubwo tunamushimire ejo bundi yavuze yavuze ubuhamya ndishima kuri Radio 10 avuga ubuhamya uburyo nawe yagenze n'amaguru nanjye ndavuga niba nkigenda n'amaguru nta modoka mfite nanjye haraho Imana izankura nkazabona imodoka. So apatrika dusoze kugira abantu nimero yawe wabugize neza wagushaka bati kanumva ijambo ry'Imana ara cyangwa se bansengere ni kuri kangara yewe nsengera abantu abatabyara bakabyara icyo bantu barakize nsengera abantu bakabohoka nsezeranya abageni Imana inkoresha ibikomeye ndi umukozi w'Imana ngiye muri Israheli inshuro 24 mu baturage baba muri iki gihugu bagiye muri Israheli inshuro nyinshi ndimo nshobora kuba nkurikira abakora muri ambasade ubu rero hari ibyonzi harabona afasha mu buryo bw'isengesho rero piyo niki ibyo uvuze abantu nibampamagare dusengane umuntu ashobora no kungurira ariko na keyboard urumva piyo nika nabyo bivuge umuntu yangurira keyboard yakanagura n'iryo pinde rimwe ukaburi bitse ry'imodoka piyo nika maze imyaka 40 ningahe ningahe pabote ubundi kuva muri 95 ukageza ubu ni imyaka 29 noneho nindi iraho nk'itanu nkorera Imana ubu urumva ni nk'imyaka 34 nkorera Imana ariko sindabona umpa imodoka
keyboard iyo bayitanga na mikoro nk'iyi bayima ariko imodoka abahanuzi urayibonye mu izina rya Yesu ndayib urampanuri urayibonye ahubwo baje bahanura gutyo baje bahanura gutyo so nsuhuje umudamu witwa Bishop Brigitte aremewe aremewe nsuhuje n'umukozi w'Imana witwa Kamana Kamana n'umukozi w'Imana Pionika Kamana Eli yitwa Eli Bazuri yanuze Kamana Eli Canada Kamana buriya akorera Imana kandi Kamana afite inzozi nziza buriya Kamana se ni umupastor Kamana azasoza gye Kamana naramubwiye ambaza mu kiganiro muzagishakemo hano cy'uwitwa Diane na ntuzuri yande uriya witwa nde Vitari Kamana niwe wambazaga ikiganiro aho ngaho ariko naramuhanuri kandi bizamusohora Kamana azaba umukozi w'Imana uzasimbura se mu gisate cy'ubumana buriya Kamana naramwimitse mugira umukuru w'umuryango w'iwabo wenda bashobora kubyifuriza ntuza we kandeke kumuvuga mu izina kubera ari hano kuri kamera ariko Kamana ndashaka rero ahari hose kuko ndabiza ari mu kwiga ndashaka rero Kamana yige cyane ikindi cya kabiri yige gukora azaba umuntu ukomeye cyane kandi ashigikira ivugabutumwa ahubwo ndashaka no kuzamuturisha jyewe ndashaka kumubwira akazanshigikira mu murimo w'Imana gatwibwire nimero yawe nomero yanjye ni 07 788 57 61 nyisubiremo yego 07 788 58 61